Ako se man, niba ari uko ubukene bukurembeje, ndeka kunyiyenzaho. Ndambiwe ubunebwe bwawe. Ubundi waretse tukajya guhiga akazi. Ubu ngubu ubu dukomeje twirukanka muri uno muhanda, dukora iki? Mwana, ngo tugende cyo gushaka akazi, ikindi reba cyarabuze, akazi turagakura. Buriya twihigiye abantu, hari ikibazo kirimo? Reka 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 reka, ku kazi turagakura pe, ngende umukecuru mu Imana. Urashaka kwigira wo mu diaspora se man? Ko se kumera ukujya ugira utuntu tw'utunyanga, ntabwo watekereza nk'ahandi hantu twakura akazi tutagenze kujya guhingira abantu? Hanze nkatekereza se, ubu twakora akahera man. Njyewe mfite igitekerezo, waretse tukajya twiba abantu. Shaka kwiba abantu, ariko wagira ngo warasaze. Sari ibikwita byose si uguhiga amafaranga se? Inama y'ukuntu twabikora. Bafite imbunda y'igiti. Va noneho ukuntu plan imeze: umuntu amanuka amuturuka inyuma, mpita mutunga imbunda, mpita mubwira ngo zana ibyo ufite hano ngaha. Hano bize, twebwe duhorana ibitekerezo bimwe bitajya bikama. Wizahese kishwa, tujye mu kazi. Aro, ntabwo ugiye, ntabwo yari yakwishyura. Shakira uriya mugabo, byagenze ute mwana? Gusa wambwira ute ko atarakwishyura? Ntabwo mbyumva. Nyamara urashaka kuyanyiga wa mugabo, ariya mafaranga ko tuzayagabana, watuje tukayasangira. Zana dufite byose, bizana hano, zana hano, zana. Umva, ugiye kugenda nakureba inyuma kandi wirukanka. Simureba telefone yanjye mujyanye, mwawe mukorera azabahemba. Kutagenda ubwo ngubwo, ubwo uri gukora icyangana caho se? Rebera amabara abana ya telefone bafite, birasa baragira ngo tuyijyane. Tujye mu misoro yacu nk'uko ibindi bijya bigenda. Mwihangane tuyijyane. Wasanga ahubwo cyari kiri kureba n'ibikorano by'ibitara by'iki gihe byatunaniye. Byararangiye. Byararangiye. Wasanga n'iki ngiki ari ikiraya cya rutura tutazi mu mudugudu wacu, urashaka kuzazanamo ibintu by'ibirayi. Ahubwo tunigendere, tunabisiga, twigendere. Akazi muri twabete, ntabwo kubibwira papa. Asemani, igihe twahereye tugenda, ubundi waretse tukicarira hariya tukaba tunaruhuka, tugafinga kariya gatelefone twibye, tukara nimba kakiri n'akazi. Noneho akarusho noneho ni uko noneho nta na password irimo, noneho tugiye gukina game tuzihanye. Reka nkubwire ikintu, cya kintu se twibye ibintu byinshi, waretse tukarekeraho basi, ntitwazagaruka ejo, nshobora kujya kwiba ahandi hantu tukakubona nabi. Ariko iki kintu si igisazi? Ubu ngubu amafaranga nibwo twari dutangiye kuyafata uku nguku, none ngo turangize akazi. Reka mwihorere nyine. Nitukurangiza se Ntari turajya? boya, ntari biri nyine, ko ikiza nuko twarekera kujya kwiganira nawe. Mbega aka telefone ukuntu ari keza! Noneho akarusho, none uzi game noneho zirimo. Man, ariko ndabona Ni game. Dore ngaba ariyo baba. ari keza, reka nanjye nasubira kwiba mwana. Telefone se ikindi n'umwana we muzajya mukora, mujye mumugendera kunyumva ikindi. Yego umupapa barisha umuntu hera kare, nakubwiye ngo dutabera byanga kibyo barakibona, nabikubwiye. Njye buriya nuko yahereye kare igihe yaje aramengera ngo uzi, ubundi buriya ubundi yari yamengereye katubayeho noneho.